Uwo muturage witwa uko zivuze Jean Claude uri mu kigero cy'imyaka 45 avuga ko yari inzagera ku myaka 25 atarafata mu ntoki z'amafaranga 5000 yitwaye kandi adafite naho gucukura ubwiherero, ariko kubera intego yihaye mu myaka 6 ishize ngo byatumye atangira kubika udufaranga duke mu gihe cy'amezi 2 agira 2007, ari nabyo byamubereye igishoro gikomeye kuko ariyo yatumye agera hageze 25 ndandana n'agatunga 5000 byitwe byanjye akazi kanyakabyizi nzagakoramo amafaranga 2007 mbona duke yambika utundi ndurya mbona duke yambika utundi ndurya maze kubona bya 2007 bituma ariyo nchora natisha ibisheke ngura n'ubucuruzi bwo gucuruza umusururu uyu woroheje abakristo banywa utari wawunduhiye hamwe mbifatanyije n'ubwo buhinzi n'ubuhinzi nakoraga nza kubona 1900 nza kubiguramo imirima maze kubiguramo imirima mbo dongera ndashomera ya mirima nza guhinga nguramo ubushobozi bugeze kuri miliyoni ngura moto njya mu muhanda maze kujya mu muhanda turakora duvatanije na bwa buhinzi nza kuguramo isambu nini kuko nakoraga mu buryo bwo gukodesha ubwo nza kugura iyanjye bwite fita agaciro ka miliyoni 50 amafaranga nabonyemo nayubakishijemo iyi nzu mureba ifite agaciro ka miliyoni 45. Uyu mugabo ufite umugore n'abana 3 akomeza asaba urubyiruko gukura amaboko mu mifuka ngo kuko ifite intego byose birashoboka. Icyo nababwira cyo mu gutinyuka bakareka ubwoba bakumva ko byose bishoboka. Hari uwakubaza ati ni irihe banga? Ibanga twari babwiye tuno kukura amaboko mu mufuka tugakora bajya bavanga amasoko menshi arema ingezi ntabwo nyabarongo yaba nyabarongo imanza yaba mbirurume akajyaho mwogo akajyaho mukungwa ikabona ikitwa nyabarongo. Bamwe mu bo bakoranye gikoranye akabyizi kimwe n'abamukoreshaga muri ibyo bihe nabo bavuga ko uyu mugabo yabafunguye amaso ariko kandi ngo bize isomo rikomeye ryo kudasuzugura uwo ari we wese n'ubwo yaba ari umukozi wawe. Tugitangira gukoresha abakozi twakoreshaga abakozi benshi nubwo ari kubabwira ngo amaze kwiteza imbere yashatse ifaranga arushye cyane. Icyo gihe habagaho no gucuruza ibisheke n'ibisheke byose akikorera. Ubu ngubu noneho ahubwo natwe yaratuzunguye none ubu nawe ari kudukoresha. Twakoze bitaragira no kw'icyo gihumbi twafataga 700 kubirazamuka bigera ku gihumbi kugeza uyu munsi wa none habigeze ku 5000 umukozi we yarayabitse twe nange ngimurebera amaze guterwa yinonzu mureba nanjye naragiye ubu nanjye mfite yanjye nzu. Cyokora uyu mugabo kimwe n'abandi baturage bo mu kagari ka Busoro mu murenge wa Nyamyumba akomeza agaragaza ko icika ry'umuhanda uva Busoro werekeza mu karere ka Rutsiro waciwe n'inkangu kugeza ubu kabutarakorwa kuri ubu biri kudindiza iterambere ryawo. Ubu ngubu turi ku muvuduko natwe nuko ikibazo dufite ibyo duhinga ntago bishobora kugera ku isoko bitewe n'uyu muhanda mubona n'ukuri warangiritse mudukorera ubuvugizi nta kintu cyagera ku isoko n'ukwikorera mu buryo bugoranye cyane. Nafashe gahunda yo kugura ikinyabiziga kugira ngo kisayidire nge ndetse n'abaturanyi aye mwageze kwa kiriya kiraro kandi wari umuhanza uduza n'akarere ka Rutsiro unyuramo abamukerarugendo nishobora kuzana n'ibyo bamukerarugendo bakenera ariko umuhanda waracitse ku buryo nta modoka ibasha kuhanyura. Ukabona rero kugira ngo ushore amafaranga ugure ikinyabiziga kite nakiri bucumbike mu kibara bikaba bitakunda. Naho ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu uvuga ko hari icyizere ko umwaka utaha ingengo y'imari iyo mihanda yagigira ibibazo kubera ibizi zitabwaho nk'uko Kambugiri Defense yobora akarere ka Rubavu abivuga. Byari ku murongo wa telefoni. Murabona haherutse ibiza bitandukanye byasanye imihanda. RTDA idusaba kwegeranya ibyo biraro bitandukanye ntabwo ari Rubavu gusa ni mu gihugu batandukanye. Nkuko mwabibonye za Rutsiro no mu tundi turere dutandukanye byagiye byangirika badusabye lisite y'ibiraro kugira ngo babahe bice rero bije bashakaga kuyiha ni iyi ngiyi y'umukwa karindwi ariko natwe kubera ko dufite n'ibindi tugomba kubaka twashyize muri bije cy'umukwa karindwi twashyizemo ibyo tugomba kubaka kuko ni ibiraro bisaba kubaka ku buryo burambye kuko bishobora kwangirika cyangwa se ntibigeke bifasha abaturage niyo cyizere twabaha rero. Uyu muyobozi akomeza avuga ko ntacyo yavuga kuri uyu mugabo ufite umugore n'abana 3 kuko atazi neza imikorere ye mu gihe wavuga ko bakoresha abakozi 15 mu masambu ye buri munsi bagakora nyakabyizi kandi akabahemba amafaranga y'u Rwanda agera ku 1600 ku kwezi kuko umukozi umwe amuhemba amafaranga 1500 ku munsi. Emmanuel Ndahayo, TV10 mu karere ka Rubavu.